Umwaka n'amezi atatu ashyirane nicyo gihe gishize Karasira Buruzaramba ataye muri yombi akaba ataratangira kubana mu mizi afungiye muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere. Uretse kuba yarataye muri yombi tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 uwo si umunsi wonyine amubereye mubi kuko si rimwe si kabiri avugiye mu nkiko ko we nawe bafunganywe mu kato bakwitwa kenshi akunze gukoresha ijambo kudiha cyangwa gutimbagura. Undi munsi rero wamubereye mubi utaramubereye mwiza na gatoni kwa gatanu tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda ubwo yitabaga urukiko ngo abanishwe dore ko urubanza rwe rukiri mu nzitizi zatumye udatangira mu mizi. Ariko uyu munsi tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda akaba ataragejejwe imbere y'umucamanza ahubwo yagumishijwe imodoka itwara abagororwa aho yasakuzaga cyane atera induru. Mu gutaha akaza kugera kuri gereza yakomeretse mu mutwe avirirana kandi imyenda ye iriho amaraso. Mujye mudushinja rimwe na rimwe ko dukabiriza inkuru cyangwa se tugaca igikuba nkaha tuvuze ko yatashye yakomeretse mu mutwe avirirana kandi imyenda ye iriho amaraso. Ese mu mugira ngo tubabeshye ko yaba yaratashye imyenda ye iriho irangi ritukura nkaho yari umufundi uvuye gutera irangi? Ntabwo ariko biri. Aya makuru y'urugomo rwakoreye Mbere Karasira twagezeho nyuma y'itohoza rigoranye ryimbitse bikaba binagoye ko tubamenyesha inkomoko yayo. Ariko ufite ububasha wese ubifitiye ububasha bwabo bugenwa n'itegeko cyangwa se ubudahangarwa butuma abasha kuyagenzura yasanga ibyo tuvuga ari ukuri kumutse ukuri kwimbitse inyuguti ku nyuguti. Karasira ubwo yagezwa ku rukiko ntiyaburanishijwe n'ubwo yahagejejwe ntiyemerewe kwinjira mu rukiko. Mu gutaha yageze kuri gereza yakomeretse avirirana imyenda ye yari yahindanyijwe n'amaraso. Muti byagenze bite? Iyi ni Pax TV IREME News tubahaye ikaze. Mbere yo kwinjira mu kiganiro nyirizina tubanze dusubiza abatwandikiye muri benshi mutubaza aho twazimiriye. Igisubizo cyihuse ni uko twari twaragenye igihe cyo guhagarika ibiganiro bya Pax TV ku mpamvu ziturusha ibigango. Ntitwabihagaritse mu gihe twari twaragenye ku mpamvu zinyuranye zirimo ubusabe bwa bamwe muri mwe wo gukomeza. Ariko by'umwihariko twari tugifite abo twagombaga gutumikira nyamara bari baramaze kuduha ubutumwa bwabo ariko tutarabubagezaho cyangwa tubugezaho bugomba kugera. Abadufashije gusunika iminsi mu biganiro byacu aho muri hose turabashimira. Kuko ku ijwi ryacu ricyumvikana mwabigizemo uruhare rukomeye. Mu kwezi kwa munani turangije twari kwahagaritse ibiganiro byacu bucece niyo mpamvu hari yashize ibyumweru mutakibona ikiganiro gishya cya Pax TV. Dore ko mu kwezi kwa munani kose ibiganiro bishya twabakoreye muri uko kwezi ari bitanu byonyine ibindi bice byarenzeho nibyo twabagaruriye. Kuri uyu munsi tubazaniye inkuru yihariye si uko twe twenyine tuyizi si uko twe twenyine tugera kuri aya makuru ahubwo umusanzu wacu no kwageza amakuru acukumbuye hagamijwe ubuvugizi mu bijyanye n'ubutabera amategeko uburenganzira bwa muntu n'imibereho iboneye izitotezwa akarengane n'iburabuzwa. Si twe twenyine dushoboye kuzikora n'abandi barahari ariko hari amazina batajya bakoraho bitewe n'amabwiriza bagenderaho bigeneye cyangwa se bagenewe. Uyu munsi rero none tuzinduwe no kwageza inkuru yo kwitwa no gukomezwa kwa Karasira Buruzaramba. Ni inkuru mutazagezwa n'ikindi gitangazamakuru icyo cyose dore ko yari yaranivugiye na mbere hose ko hari igihe yitaba mu rukiko atari uko yiteze ubutabera ahubwo yanga gukubitwa bunyamaswa ariko kuri inshuro ho yanakubiswe yitabye urukiko. Hambere mu minsi ishize ubwo n'urubanza rwa Karasira rwasubikwaga yari yavuze ko atiteguye kuburana kubera uburwayi yica rubozo no kutabona dosiye ye. Uwo munsi hari tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka wa 2022 Imbere Karasira Buruzaramba akaba yaravuze ko yemeye kuza ku rukiko agira ngo akire inkoni z'uwo munsi. Njyewe rero naje kugira ngo kwanza batankubita bakantorokera. Mu nyungu zo kutwica si igihe genyine dupfa turi benshi. Njyewe rero naje kugira ngo kwanza batankubita bakantorokera. Ikindi cya kabiri hano wenda harimo abantu bagifite ubumuntu ningira icyomba ni nko kuraga ariko ntabwo niteguye kuburana.
kuba Karasira Buruzaramba yakubiswe ku munsi w'urubanza ubwo ndavuga ubwo itagurukiko tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda uyu mwaka ni umusibejo bihagaze bite bisobanuye iki byatangiye bitera zirikiye ese ko atinjiye mu rukiko kandi hagejejwe byaba byatewe no kuba atarakeneye imbere y'umucamanza ese nuko yaba yari buvuge byinshi none akari mu ruri yasize ubushize akakavuga uburubu ese nuko byari byajaguye nk'ivugo y'umwe mu bacungagereza ese yaba yakubiswe azira ko yaba yabonaga ko amwimye ka gafuka ke kakadeyi n'ubushize bari baheranye kagateza impaka mu rukiko ese ko atagejwe mu rukiko nuko yari yamaze gukubitwa bikomeye hakaba hirinzwe ko yabitangariza umucamanza agaragaza n'imenyetso nibaza twibaza nibaza nawe wakwibaza kimwe mu bitangazamakuru byandikirwa mu Rwanda mu gutangaza ibyabere ku rukiko cyagize kiti urubanza rwa Karasira rwongeye gusubikwa kubera imbogamizi zabayeho mu kwinjira mu ikoranabuhanga rikoreshwa n'inkiko zikagira ingaruka ku mitegurire y'urubanza izi mpungenge zagaragajwe n'uwunganira Karasira mu mategeko Maitre Gatera Gashabana mu iburanisha ryo kuri uyu wa kabiri nzeri y'umwaka 2022 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ubwo yahabwaga ijambo Maitre Gashabana yagaragaje imbogamizi zo kwinjira muri dosiye ku buryo batabashije gutegura neza urubanza bityo ngo ntabwo biteguye kuburana yasabye ko urubanza rwakwimurwa maze bagahabwa igihe cyo gutegura urubanza Maitre Gashabana yanagaragaje ko bagize imbogamizi z'abanyamakuru basigaye bagoreka imvugo by'umwihariko ku bwisobanuro bwa mu rukiko bakavuga amagambo yuzuye urwango yasabye inteko iburanisha ko bazagira icyo bakora kugira ngo abanyamakuru nk'abo bagoreka imvugo mu buryo butandukanye n'ubwavuzwe babikosore uhagara ubushinjacyaha yagaragaje ko iby'umwunganizi wa Karasira avuga byakabaye byaragaragajwe mbere kandi bakagombye kuba barashyize imbaraga mu mitegurire y'urubanza yavuze ko kuba bataragaragaje imbogamizi bagiye bahura nazo mbere biri mu bikomeje gutiza iburanisha ariko ngo bigendanye n'ibyo amategeko ateganya bakwiye guhabwa igihe koko cyo gutegura urubanza ariko itariki bahawe ikaba iya nyuma ku buryo iburanisha ritazongera gusubikwa nyuma yo gusuzuma ubusabe bwa Maitre Gatera Gashabana urukiko rwanzuye ko urubanza ruzaboneshwa ku itariki ya 7 ukwakira uyu mwaka 2022 Karasira Aimable yaragejwe ku rukiko ariko ntabwo yigeze asohoka modoka yamuzanye uyu Aimable Karasira yahoze muri kaminuza y'u Rwanda aza kumenyekana cyane kuri YouTube avuga amagambo akomeye arimo aketsweho gupfobya genocide kuri ubu amaze umwaka urenga afunzwe akurikiranywe ibyaha birimo guhakana no gushishingira genocide n'icyaha cyo gukura amacakubiri ibi byaha byose arabihakana urubanza rwo mu mizi rwagiye rusubikwa inshuro zitandukanye ibi tumaze kubona ibi tumaze gusoma ni inkuru y'uruhande rumwe ariko mu mujyi unogeye amatwi mu yindi mboni ijwi rya Amerika naryo ryari ku rukiko urubanza rw'impirimbanyi Aimable Karasira Buruzaramba rwongeye gusubikwa kuri uyu wa gatanu umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge yakiriye ubusabe bw'uwunganira Karasira Maitre Gashabana wifuzaga kubanza kubona bimwe mu bimenyetso byatanzwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Karasira akurikiranyweho ibyaha byo guhakana genocide yakorewe abatutsi no gukurura amacakubiri mu Banyarwanda umunyamakuru ya Amerika Eric bagira ubusa ari ku rukiko Eric bagira ubusa wiriweho wiriweho neza nawe Venus Nshimimana none umucamanza yatanze izihe mpamvu avuga ko urubanza rwa Aimable Karasira rusubitswe umucamanza yashingiye ku ibaruwa yanditswe na Maitre Gatera Gashabana wunganira bwana Aimable Buruzaramba avuga ko hari ibimenyetso byakozwe n'urwego rw'ubugenzacyaha bigaragara sisteme y'urukiko ihurizaho ihuza ababuri bose ariko Gashabana akavuga ko atabasha kubigeraho ku buryo rero ngo adashobora kuburana atarabona ibyo bimenyetso ariko hari n'izindi mpungenge Gashabana yagaragaje ko nubwo ibyo abonye abihakira yabigeza muri gereza bamurinda rero umucamanza yavuze ko ku mpande zombi haba cyaha ndetse na Gashabana n'ubunga bafatanya kunganira Karasira bafatanya bakaburana banza gukorwa dindiye cyane agereranije n'igihe yagombye kuba ishije Aimable Karasira yari mu rukiko niba yarahari se amaze kubwirwa we n'umwunganira ko urubanza rusubitswe babyakiriye bate Karasira ntabwo yigeze agera mu rukiko nkinjira marembo y'urukiko na imodoka ya gereza yari yamuzanye agenda atera indu avuga ngo aba bantu n'abagome aba bantu n'abica
nje wagombye kuba nambaye iriroza gombye kuba yambaye aba bantu ndetse n'ababakuriye iyo magambo niyo numvise aho bari barimo bansakira abashinzwe umutekano kuko kwinjira umutekajijwe buri wese icyo yinjiranye bagomba kukirebamo Gereza rero ku rukiko ubwo Gatera Gashabana yavuze ko yamumenye ko yageze ku rukiko ariko abashije kumenya impamvu atinjiye mu cyumba kiburanisha umucamanzi ntacyo yakivuzeho tubwire muri make iyo uvuga ko umutekano warukajijwe aho ku rukiko warurinzwe nande kanyiziganjemo abapolisi ndetse nabambaye mu buryo bwa gisi ku buryo ahubwo ushobora kugira ngo ikindi kintu cyabaye kidasanzwe ariko tumaze kubimenyera ko kwa Karasira niba waragiye kurikirana wenda n'urubanza usesa bagina narwo rwabagara urimo abashinzwe umutekano benshi ku buryo no kwinjira rimwe na rimwe hari abantu bashobora kubitinya bavuga ngo wenda hari baye nuko nguko nakubwira umutekano wose Eric bagira ubusa watwibutsa muri make ibyaha Aimable Karasira uzaramba akurikiranyweho Karasira akurikiranyweho ibyaha guhakana genocide yakorewe abatutsi ndetse n'ibyaha byo gukurura amacakubiri Rwanda Karasira n'ibyaha byose bikomoka ku magambo yagiye atangariza ku muyoboro YouTube yari yarise ukuri mbona ariko kubwa ataraburana mu nzego zabanje ku ngingo y'ifunga n'ifungurwa agenda avuga ko akurikiranyweho ibyaha we yita ibyaha bya politiki ibindi byose bamurega akabihakana Nyuma y'izi nkuru ebyiri ntabwo dukomeza dushakishiriza ahandi ahubwo tugiye gukomereza ku byo twabatohoreje. Nyuma y'amakuru twamenye kuwa gatanu ko Karasira yasubiye muri gereza ameze nabi ahumekera hejuru twifuje kumenya icyari cyabaye ariko bibanza kugorana kugeza aho amasoko y'inkuru zacu hariya muri gereza y'amageragere atumenyesheje ko yatashye yakubiswe bikomeye yakomeretse mu maso hari naho asa n'ubyimbagatanye. Kuri wa gatandatu twagombaga kumenya ikindi cyo cy'amakuru ariko nacyo nticyashobotse kuko wagomba gusura Mbere Karasira ntiyemerewe kumubona n'uwazindukiye kuri gereza y'amageragere afite gahunda yo gusura niyo senga Diodo ni cyuma Hassan ufunganywe na Mbere Karasira nawe ntiyemerewe kubona n'uwo cyuma uyu we kandi n'ubushize yari yamusuye hava batabonanye ntitwiye tuvuga amazina ubuyobozi bwa gereza barayazi n'ibyo mvuga burabizi neza Ese ko nta muntu ufunganywe na Karasira yemerewe gusurwa none na Karasira akaba atemerewe gusurwa byaba bifitanye isano no guhishurwa mu yaba yarakorewe yaba semerewe nabi bisumbyeho uko yatashye ameze abacungagereza bakaba banze kubya menyekana yaba satere wenyine wakubiswe n'abandi bafunganywe nabo bakaba barakubiswe bikaba impamvu yo kutabemerera kujya habona umbaze nkubaze icyo kuri cyo nuko nta kiri munsi ijo kitamenyekana aya makuru nayo turacyakomeje kuyabacukumburira Tubareke kandi mu minsi ya vuba inkuru icukumbuye ku buzima bwa cyuma Hassan muri gereza aho tuzabagezaho inkuru icukumbuye yabuze kibara the untold story aho anyomoza ibyo yabeshywe mukabibeshywa ntabwo ibyo nawe byoroshye twatunze gatoki mu gihuru hasohokamo igihunyira ka butindi tubaye turarikiye iryo cukumbura tumaze mu mezi abiri Hagati abasuye imfungwa za politike banyuzamo bakagaragaza ko baterwa igihombo n'ingendo ndende bakora bajya kandi bava kuri gereza y'amageragere hakaba n'igihombo baterwa no kwishyura amafaranga yo kwipimisha covid buri gihe uko basuye ariko rimwe na rimwe bagataha batemerewe kubonana n'abo basuye mu gihe baba bariyandikishije bakanemererwa binyuze mu nzira zateganyijwe ariko ntibamenyeshwe ko badahawe karibu ngo nibura be kwirirwa bangiza umwanya w'amafaranga bajya gusura abo bandikishije Kubabashije kuvugana na Pax TV icyifuzo bageza ku buyobozi bwa gereza nuko niba hari imfungwa zitakemerewe gusurwa byamenyekana kugira ngo bazisura bikomeza kwangiza uyu mwanya amafaranga ndetse n'ibindi
bijyanye no guteganya no gusura utari buboneke cyangwa utari butangwe cyangwa utari bushyirwe ahabona. Dore ko n'izifungwa za politiki ubusanzwe zisurirwa mu kato, aho uretse we n'uwaje kumusura n'ababumviriza abandi babahejwe mu kiganiro cyabo. Ubwo duheruka gusura Karasira mu mpera z'ukwezi gushize, yatubwiye ko kuva mu gihe cyacogamo na nyuma yayo bari bafite agahenge ko kudakubitwa, ariko bakagira ikibazo cyo kudahabwa dosiye zabo ngo bategure urubanza. None amakuru mashya mwimviye ni uko byasubiye urudubi, cyangwa se bikaba ahubwo biri habikurusha uko byari byifashe mbere. Icyo gihe Mbere Karasira yari nasabye ko wabishoboye bamwohereza ibitabo akajya yisomera. Ababinyohereje kuri WhatsApp cyangwa internet bimwe ndi hafi yo kumushyikiriza nibadukundira. Namwe mufite ibindi bitabo byamufasha cyangwa ubundi bwunganizi, karibu cyane. Bakunzi ba Pax TV, Reme News, ijwi ry'abativugira, dusubikiye aha. Rugira komeza barinde, natwe turinde. Nge ndi Ntwari John Williams. Cyakora mu gusoza, abatarakurikiye ibyo Karasira yatangaje mu rukiko tariki ya 30 ukwezi kwa gatanu, tubahaye rugari. Rugari. Urumva bakorera ku bintu nk'ibyo, nge sinatinya kubihisha. Abandi babihishe bagiye mu nkiko babeshya, n'ubundi birangira babonye ibintu bibi. Ngewe ndagira ngo mpfe, ariko nsaho guye. Ntabwo turi human being, turi leshoz. Aho utabona amazi yo kunywa, aho uhabwa ibiryo bigaze, donc ibintu byose ngo twavugaga ibintu kera bibi kuri internet ngo tugomba kubyishyura ndi guhanwa. Ngewe mugiye ndi kwicwa gutya, ntabwo niteguye kuzabura. Ariko ngewe nashakaga kumburana, kuko ngewe ndi umuntu perezida unashimishwa no kubona biriya bintu mwambwiye ndegwa. Nda nta na kimwe ndemera, ahubwo ngewe ndagira ngo ukuri kumenyekane. Hari nk'umugore w'umuganga ushinzwe ngo imiti yitwa Violette. Ubwo yaravuze ati iyo miti muyijyane igihe mufite mu maboko yanjye. Uyu n'ubundi ni umwanzi w'igihugu. Ndi umugore w'umujenerali, ntabwo we wananira. Doko harimo amagambo bano bantu uko mubabona. Niba uko mwumvise kwa Hitler bakoraga cyangwa uko bana Israel ikora abanyapalestina, nibyo bari kudukorera. Nge rero ikintu nsaba ni iki, nibagira uburyarya n'ubundi inzego inkiko zizakora uko zisanzwe zikora mu Rwanda, turabizi banyicuruza, ariko byo barabampaye umwanya vrima mu Rwanda muri iki gihugu. Agera ku rukiko kuri uyu wa mbere tariki ya 30 Gicurasi umwaka w'2022, umuhanzi umusesenguzi impimbanyi y'ukwishyura ukizana bwa na Karasira Buruzaramba yagaragaye nk'umuntu wacitse intege, wihebye, wababaye bihagije kandi wataye ibiro byinshi ku buryo bukabije. Isura ye mu bigaragarira amaso ntikeye, muhare yahoranye yarashize, nta kimenyetso na kimwe cyo kubaho neza agaragaza, naho yagerageza guseka cyangwa kumwenyura ntibyamukundiraga mu buryo gusa n'ubuvuye ubwonko. Karasira Mbere yageze ku rukiko atwaye impapuro ze z'urubanza mu gafuka k'akadeyi twa tundi tugura igiceri cy'ijana. Ikindi kigaragarira ku maso ni uko ashonje. Karasira Mbere Buruzaramba agarutse mu rukiko nyuma y'iminsi mike, urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa rugaragaje amashusho ya bamwe mu bafungwa batanze ubuhamya ko babayeho neza cyane ku buryo buhambaye, bamwe bakaba baranavugaga ko babayeho neza kurusha uko bari bameze hanze ya gereza. Karasira Mbere Buruzaramba yatawe muri yombi tariki ya 30 Gicurasi umwaka w'2021, ubwo yitabye umugenzacyaha muri RIB wamubwiraga ko hari inama ashaka kumugira. Umwaka urashize agifunzwe atarakatirwa kuko akibura n'urubanza rwe mu mizi, kandi iburanisha ryarwo mu mizi nyirizina rikaba ritaratangira neza. Uyu munsi mbere y'urukiko, mu magambo ye Karasira yabwiye umucamanza ko bamwishe bihagije. Yasabye umucamanza kuba anayicaye kuko ngo yashoboraga no kuba yamugwa imbere. Yavuze ko ibyo bakorerwa muri gereza ari nk'ibyo mu gihe cyo kwa Hitler. Ijwi rya Karasira nubwo agerageza kurangurura ryumvikana ko rimwe intege nke hagiranijwe n'uko ryahoze. Mbere Karasira Buruzaramba yagarutse kandi kwicarubozo akorerwa nko kuba afungiwe ahantu habi cyane, kandi akaba akubitwa no kuba yitabye urukiko uyu munsi bikaba byakozwe ku ngufu, byatewe no gutinya kongera gukubitwa n'abacungagereza. Karasira Mbere Buruzaramba n'umwe mu batari bake bakunze kuvuga ku kibazo cyo gukubitirwa mu buroko, ariko inkiko ntawe zirakemura iki kibazo kugeza uyu munsi. Karasira kandi yibukije urukiko ko uretse gukubitwa kenshi no kuba bafungiye ahantu hataba muri ahantu habonyine, ngo n'ikibazo cy'urwayi nticyatuma aburana, agasanga nta n'impamvu ndetse yo kuburana mu gihe yamaze gutangizwa ibihano atarakatirwa. Ku burwayi asanganywe bwa diyabete n'umutima, Karasira avuga ko hiyongereyeho n'uburwayi bw'umugongo bitewe n'imifungire mibi.
impirimbanyi Aimable Karasira uzaramba afungiye mu cyumba kimwe na cyuma hasangiye done Niyonsenga umunyamakuru uyu we akavuga ko ndetse icyo cyumba ari umwobo. Bafungiye kandi hamwe n'umushakashatsi akaba n'umunyapolitiki Dr. Kayumba Christopher. Mu gihe izindi mfungwa zidegembya mu gihome zigatembera zigakora siporo zikaganira zigakora iminyuranye, ababo bafungwa amasaha 24/7 iminsi 7 kandi ntihota izuba nk'abandi, kandi abo bafungiye nta rumuri ruhari. Dutega amatwi bimwe mu byavuzwe na Karasira Aimable mu rukiko mu ibana ry'uyu munsi. Nta kintu ushobora gusubiza, nicaye baranyishe cyane, ngiye umaye uburenganzira twavugana nicaye. Murakoze perezida w'urukiko, ukuntu ikibazo jyewe impamvu naje hano kuko ndarwaye, kurwara nk'uko babivuze namwe mwarabyumvise, ikibazo cya depression, diabete n'ibindi, ubu hajemo n'umugongo kuko twirirwa dufugiranye amasaha 28 ahantu umuntu atabonana n'undi. Nuvuga ngo aho dufungiye ari abantu 10,000, ariko twe n'umuvugizi wa Gereza yarabivuze ejo bundi witwa Peri yaravuze ngo kanaka Karasira Kayumba Cyuma ntabwo muzi uko hanze mitwaraga. Niyo mpamvu yabwiraga abanyamakuru mugomba kubaho muri ubwo buryo. Nge rero ndi mu gihano ntazi pe, nta cyaha nakoze kugeza umuntu umwe, ariko mfunzwe mu buryo buteye agahinda, aho kurya ari ikibazo cyangwa ugahabwa ibyagazwe gukubitwa. Mbega kuriya ukuntu wenda nko muri filime cyangwa iki berekanaga umuntu w'umwanzi w'igihugu, uburyo gifunzwe ni nguko aba bano ba apartheid bicaga birabura, bano bagabo mubona bambaye iriya myenda bahabwa imisoro ya leta, arabikwibwirira ngo perezida yaravuze nyakinama umwaka ushize, wowe wigira umusazi w'umuntu mubi mu nyungu zo kutwica, sijye genyine dupfa turi benshi. Ngewe rero naje kugira ngo kwanza batankubita bakantorokera. Ikindi cya kabiri, hano wenda harimo abantu bagifite ubumuntu, ningira icyomba ni nko kuraga ariko ntabwo niteguye kuburana. Ntabwo umuntu ufite diabete utabona imiti na rimwe koko. Igihe nsaba ni kimwe, ni ikintu bita akantu ka minimum k'uburyarya, bakabeshya bakubaha amategeko gato nk'uko bayubahira abandi. Kuko deja nk'ubu n'ibintu byanjye, iyo ngiye kubonana na metere barabifata bakabifotora, bati ibi ngibi ntabwo bijyanye n'iby'uburana. Nkibaza ukuntu umuntu w'umuri arasize azi ikibazo cyanjye uko ngomba kuburana. N'abantu bakora ku buryo nk'iri joro akarara bavuza radiyo, bakora ibintu turi mu cyo bita experiment, hari amabafure aba ari hejuru, amatara atazima, ni ibintu niba mwarabonye muri filime icyo bita iyicarubozo. Urumva hari nk'umugore w'umuganga ushinzwe ngo imiti niba yitwa Brigitte, yitwa Violette, uwo yaravuze ati iyo miti muyijyane igihe mufite mu maboko yanjye, uyu n'ubundi ni umwanzi w'igihugu. Umuntu nabanye ndi umugore w'umujenerali ntabwo we wananira. Doko harimo amagambo bano bantu uko mubabona, niba uko mwumvise kwa Hitleri bakoraga cyangwa uko bana Isiraheli kuri abanyapalestina, nibyo bari kudukorera. Nge rero ikintu saba ni iki, nibagira uburyarya n'ubundi inzego inkiko zizakora uko zisanzwe zikora mu Rwanda turabizi, banyica urubozo ariko byo burabampaye umwanya tugira ibyo tubishya ba. Ariko vrema mu Rwanda muri iki gihugu impamvu ngo batatwica baratubwiye ngo nuko ari cogamu ngo nirangira bazatwica abangaba. Urumva bakorera ku bintu nk'ibyo, nge sinatinya kubihisha. Abandi babishe bagiye mu nkiko babeshya, n'ubundi birangira babonye ibintu bibi. Ngewe ndagira ngo mpfe ariko nsahuguye. Nicyo ariko na kano kanya muca perezida, icyo gihe nkeneye cyane kuko n'izo mbogamizi kuzishyiraho hari igihe umuntu atabyitabira, icyo duke nkeneye ni minimum ya human right, duhumeke nk'abandi. Ntabwo tuba ahantu duhumeka, ubu ngize amahirwe ndi guhumeka, dufungiranwa ahantu hamwe buri gihe. Bano bantu kugira ngo abantu bamubyumva neza, ndaguha urugero Rusesa bagena niwe naguha, uri nta kibazo uriyo bita Rutunga, abariya baje abo bariya bita ngo bajenoside cyangwa FDL, ubu baretse gato bajya mu misa bareba televiziyo bakora siporo, twe twirirwa dufungiranye. Komanda Jenerali Mariza mu ndawubwi yari yizi ati si RCS nabo hejuru iyo babaduha keretse niba ari mwe tubaza rero, mwe mwabaduhaye niba mwaravuze ko tugomba kwicwa nk'ibyo bari kudukorera.
njyewe mugiye ndi kwicwa gutya ntabwo niteguye kuzaburana, ariko njyewe nashakaga kumburana kuko njyewe ndi umuntu perezida unashimishwa no kuburana biriya bintu mwambwiye ndegwa nda nta na kimwe ndemera, ahubwo njyewe ndagira ngo ukuri kumenyekane ntabwo njye napfobya jenoside yaraciye abantu ndetse rwose yarateguwe ndanabizi nta macakubiri nazana, ariko nibampa uburenganzira nitesobanuye dushobora no guhera kano kanya nka kano kanya ndi kubona isereri afite diabete sizo sizi diabete niba muyizi urumva no ibintu bibi imiti yabo barayihagaritse completely depression imiti yabo barahagarika completely ngo nushaka kuzapfa doko nabantu icyo bita mu gifaransa chosifie ntago turi human being turi les choses aho utabona amazi yo kunywa aho uhabwa ibiryo bigaze donc ibintu byose ngo twavugaga ibintu kera bibi kuri internet ngo tugomba kubyishyura ndi guhanwa nta mpamvu rero yo kuburana naratangiye ibihano biteye n'ubwoba ugerageje n'abandi bantu mwumva bafunze murakoze perezida w'urukiko ukuntu ikibazo gyewe impamvu naje hano kuko ndarwaye kurwara nkuko babivuze namwe mwarabyumvise ikibazo cya depression diabete n'ibindi ubu haje mu mugongo kuko twirirwa dufugiranye amasaha 28 ahantu umuntu atabonana n'undi nuvuga ngo aho dufungiye ari abantu 1,100 ariko twe n'umuvugizi wa Gereza yarabivuze ejo bundi witwa Peri yaravuze ngo kanaka Karasira kayumba cyuma ntabwo muzi uko hanze mitwaraga niyo mpamvu yabwiraga abanyamakuru mugomba kubaho muri ubwo buryo nge rero ndi mu gihano ntazi pe nta cyaha nakoze kugeza umuntu umwe ariko mfunzwe mu buryo buteye agahinda aho kurya ari ikibazo cyangwa ugahabwa ibyagazwe gukubitwa mbega kuriya ukuntu wenda nko muri filime cyangwa iki berekanaga umuntu w'umwanzi w'igihugu uburyo gifunzwe minguko aba bano ba apartheid bicaga birabura bano bagabo mubona bambaye iriya myenda bahabwa imisoro ya leta arabikwibwirira ngo perezida yaravuze nyakinama umwaka ushize wowe wigira umusazi w'umuntu mubi mu nyungu zo kutwica sijye genyine dupfa turi benshi njyewe rero naje kugira ngo kwanza batankubita bakantorokera ikindi cya kabiri hano wenda harimo abantu bagifite ubumuntu ningira icyomba ni nko kuraga ariko ntabwo niteguye kuburana ntabwo umuntu ufite diabete utabona imiti na rimwe koko igihe nsaba ni kimwe ni ikintu bita akantu ka minimum k'uburyarya bakabeshya bakubaha amategeko gato nk'uko bayubahira abandi kuko deja nk'ubu n'ibintu byanjye iyo ngiye kubonana na metere barabifata bakabifotora bati ibi ngibi ntabwo bijyanye n'iby'uburana nkibaza ukuntu umuntu wo muri RCS azi ikibazo cyanjye uko ngomba kuburana n'abantu bakora ku buryo nk'iri joro akarara bavuza radiyo bakora ibintu turi mu cyo bita experiment hari amabafure aba ari hejuru amatara atazima ni ibintu niba mwarabonye muri filime icyo bita iyicarubozo urumva hari nk'umugore w'umuganga ushinzwe ngo imiti niba yitwa Brigitte yitwa Violette ubwo yaravuze ati iyo miti muyijyane igihe mufite mu maboko yanjye uyu n'ubundi ni umwanzi w'igihugu umuntu nabanye ndi umugore w'umujenerali ntabwo we wananira doko harimo amagambo bano bantu uko mubabona niba uko mwumvise kwa Hitler bakoraga cyangwa ngo uko bana Israel kuri abanyapalestina nibyo bari kudukorera nge rero ikintu saba ni iki nibagira uburyarya n'ubundi inzego inkiko zizakora uko zisanzwe zikora mu Rwanda turabizi banyicuruza ariko byibura bampaye umwanya tugira ibyo tubishya abantu ariko vrema mu Rwanda muri iki gihugu impamvu ngo batatwica baratubwiye ngo nuko ari cogamu ngo nirangira bazatwica abangaba urumva bakorera ku bintu nk'ibyo nge sinatinya kubihisha abandi babihishe bagiye mu nkiko babeshya n'ubundi birangira babonye ibintu bibi njyewe ndagira ngo mpfe ariko nsaho guye n'ibyo icyo dukenye nkeneye ni minimum ya human right duhumeke nk'abandi ntabwo tuba ahantu duhumeka ubu ngize amahirwe ndi guhumeka dufungiranwa ahantu hamwe buri gihe bano bantu kugira ngo abantu bamubyumva neza ndaguha urugero rusesa abagena niyo naguha wowe nta kibazo uriyo bita rutunga abariya baje abo bariya bita ngo baje jenoside cyangwa FDL ubo baretse gato bajya mu misa bareba televiziyo bakora siporo twe twirirwa dufungiranye
komanda generali Mariza Munda ubiyarize ati si RCS nabo hejuru yo baba duhakiretse niba rimwe tubazaye nge mwabaduhaye niba mwaravuze ko tugomba kwicwa nk'ibyo bari kudukorera njyewe mugiye ndi kwicwa gutya ntabwo niteguye kuzabura ariko njyewe nashakaga ko mburana kuko njyewe ndi umuntu perezida unashimishwa no kuburana biriya bintu mwambiye ndegwa nda nta na kimwe demera ahubwo njyewe ndagira ngo ukuri kumenyekane ntabwo njye napfobya genocide yaraniciye abantu ndetse rwose yarateguwe ndanabizi nta macakubiri nazana ariko nibampa uburenganzira mitetsobanuye dushobora no guhera kano kanya nka kano kanya ndi kubona isereri afite diabete sizo sizi diabete niba muyizi urumva ni ibintu biba imiti yabo barayihagaritse completely depression imiti yabo barahagarika completely ngo nushaka kuzapfa doko nabantu icyo bita mu gifaransa chosifier ntago turi human being turi les choses aho utabona amazi yo kunywa aho uhabwa ibiryo bigaze donc ibintu byose ngo twavugaga ibintu kera bibi kuri internet ngo tugomba kubyishyura ndi guhanwa nta mpamvu rero yo kuburana naratangiye ibihano biteye nubwoba ugerageje n'abandi bantu mwumva bafunze iyi ni Pax TV IREME News ibindi byanye no ku rubanza rwa none rwagenze turabigezwaho na Radio BBC n'ijwi rya Amerika Urubanza rwa Aimable Karasira umaze umwaka afunze aregwa ibyaha birimo guhakana genocide ntirwabaye mu mizi kuri uyu wa mbere nkuko byabiteganyijwe. Bwana Karasira amaze kubwira urukiko ko atiteguye kuburana kubera ibibazo by'ubuzima. Yanavuze kandi ko ngo akorerwe iyicarubozo naho umwunganizi we mu mategeko avuga ko Karasira afite ibibazo byo guhungabana mu mutwe. Inkuru irambuye yateguye na Yves Bucyana bari mu rukiko. Aimable Karasira wari witabye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge yarubwiye ko yazanywe ku ngufu kwa atiteguye kuburana kandi ko amaze iminsi itatu adasinzira yagize ati nta cyaha nakoze kugeza ubu ndi umwere ariko uburyo mfunzwemo buteye agahinda nkorerwa iyicarubozo n'ubu mfite isereri nta mpamvu yo kuburana kandi naratangiye ibihano yavuze ko akubitwa kenshi ko yambuye imiti imuvura kandi afite uburwayi bwo mu mutwe na diabete Umwunganizi we Gatera Gashabana yavuze ko afite imbogamizi zo kugera kuri dosiye y'umukiriya we. Avuga kandi ko umukiriya we afite uburwayi bwo mu mutwe nk'uko byemejwe n'umuganga Dr. Chantal Murekatete wavuze ko afite ihungabana rikomeye cyane. Gashabana yasabye ko bahabwa igihe cyo kwitegura no kugera kuri dosiye y'umurega ndetse yongera gusaba ko uwo yunganira arekurwa agakurikiranwa adafunze kugira ngo yivuze. Ubushinjacyaha bwanenze kuba uruhande rw'uregwa rusaba ko urubanza rusubikwa buvuga ko Karasira agomba kuvuzwa na gereza kimwe n'abandi bafungwa Aimable Karasira wari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda yamenyekanye ku biganiro yacishaga ku rubuga rwe rwa YouTube amaze umwaka afunze akurikiranwe ibyaha bitandukanye birimo guhakana no guhishingira genocide icyaha cyo gukurura amacakubiri muri rubanda gutangaza amakuru y'ibihuha no kutagaragaza inkomoko y'umutungo we n'ibyaha hakana yivuye inyuma avuga ko bishingiye ku mpamvu za politike urukiko rwanzuye ko uru rubanza rusubikwa uregwa n'umwunganizi we bagahabwa igihe cyo kwitegura bakazagaruka kuburana tariki 7 z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka Ive Bucyana BBC gahuza miryango I Kigali Aimable Karasira uzaramba aharanira agateka kazi na muntu yanse kuburana avuga ko abitewe n'ihohoterwa yemeza ko akorerwa mu ibohero afungiwemo byari bitekanijwe ko uno munsi yatangura kuburana mu mizi ku byaha byo guhakana no gutesha agaciro genocide muri sentare nkuru ya Nyarugenge mugenzi wacu Eric Bagirusa yari yashitse mu sentare Bwana Aimable Karasira uzaramba yageze ku rukiko yambaye impuzankano y'iroza iranga abafungwa inkweto za plastiki z'ubururu n'amasogisi y'umukara maremare amugera mu mavi yararinzwe n'abacungagereza benshi yambaye amapingu ku maboko afite n'agafuka k'akadeye k'umweru atwara amadosi umutekano kandi byagaragaraga ko wakajijwe kuko hari n'abapolisi benshi ku rukiko Karasira biboneka ko afite intege nkeya yasabye kuburana yicaye yabwiye urukiko ko afite isereri ko rero yashoboraga kugwa hasi kandi yongeraho ko atiteguye kuburana umucamanza yamwemereye kuburana yicaye yavuze ko afunzwe nabi kubera iyicarubozo gereza imukorera nk'uko abyemeza mu magambo ye bwite yavuze ko abacungagereza bamuzanye kuburana ku ngufu atabishaka ati nemeye kuza gusa nanga ko bankubita yemeza ko yaramaze iminsi itatu adasinzira yasobanuye ko atanga kuburana ariko ko igihe cyose uburenganzira bwe buzaba butarubahirizwa atazaburana
yavuze ko imiti ya diabete yafataga abacungagereza bayimwambuye. Karasira avuga ko ari umwere ariko ko uburyo afunzwemo asa n'uwatangiye ibihano. Yabwira urukiko ko ibyo aregwa byose nta na kimwe yemera. Yavuze ko adashobora guhakana cyangwa gupfobya jenoside yamuhekuye kandi ko anayemera n'uburyo yateguwe. Umunyamategeko umwunganira Mbere Gatera Gashabana nawe avuga ko abarinda Karasira batigeze bemera ko amugezaho dosiye y'urubanza inshuro zose yamusuraga. Nawe yasabye igihe gitoya cyo gutegura urubanza ariko kitafatwa nk'umwanya wo kurutinza. Mu rukiko Karasira yakunze kwikoma abanyamakuru yita ko bari mu kwaha k'ubutegetsi yanga ko bamufotora n'uburenganzira urukiko rwamwemereye. Mbere y'uko atangaza ko atiteguye kubura n'umunyamategeko Gatera Gashabana, yari yabanje kuzamura inzitizi yo gusaba kumufungura by'agateganyo. Yavuze ko bitumvikana uburyo Karasira afunzwe kandi impapuro za muganga zaragaragaje ko afite ibibazo byo mu mutwe yatewe n'amateka ya jenoside yamugizeho ingaruka. Karasira kandi anafata imiti y'indwara y'igisukari izwi nka diabete. Ahagereye muri gereza yavuze ko ubarwaye n'umugongo ukomoka ku buryo afunzwemo. Karasira avuga ko afungwa amasaha 28 kuri 28 mu gihe abandi bagira ubwinyagamburiro. Ubushinjacyaha bwavuze ko gereza ikurikirana iby'uburwayi bwe nk'uko ikurikirana ubw'abandi bafungwa. Umucamanza amaze kumva inzitizi ku ruhande rwa Karasira, yahisemo kwimurira urubanza ku yindi tariki. Karasira aregwa ibyaha bine, ibyaha byo guhakana no guhishingira jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, kubiba amacakubiri mu Banyarwanda no gutangaza amakuru y'impuha. Yatawe muri yombi kuva mu mpera z'ukwezi kwa gatanu k'umwaka ushize 2021. Ibyaha byose aregwa arabihakana, akavuga ko bishingiye ku mpamvu za politiki. Bikomoka ku magambo yagiye yumvikanamo ku miyoboro ya YouTube itandukanye. Yashinze umuyoboro wa YouTube yise Ukuri Mbona. Avuga ko yawushinze mu rwego rwo kwivura agahinda gakabije yatewe n'amateka y'ubwicanyi. Mu miburanire ye yakunze kumvikana ko adateze guteshwa ku cyo yita guharanira ukuri. Yagombaga gutangira kuburana urubanza rwe mu mizi. Iburanisha ryimuriwe ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka. Ehabagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali. Iyi ni Pax TV Irene News.